de l'Église universelle, homme de Dieu, messager de la paix, la jeunesse sénégalaise tout entière, ici représentée vous accueille et vous honore. Amateka Kiliziya. Vous allez répéter après moi, Jean-Paul II, tout le monde, un. Amateka ya Kiliziya. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, venerabili fratri Antonio Cambanda, Hactemus Episcopo Kibungensi, electo Archiepiscopo Metropolite Kigaliensi, salutem et apostolicam benedictionem. Cari fratelli e sorelle, che grande gioia e consolazione ci viene offerta dalle parole di San Giovanni che abbiamo ascoltato. Saint-Père Jean-Paul II. Amateka ya Kiliziya. Mtavi Tereza mwana Yesu aratwereka Imana iduhumuriza ikanadutetesha. Murabizi nyuma y'amateka yacu twanyuzemo. Tatifu Tereza wa mwana Yesu rero afite amateka maremare ko ndagenda mvuga ay'ingenzi. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Amen. Et avec Amen. Votre esprit. Kurikira ikiganiro amateka ya Kiliziya, umenye byinshi byaranze Kiliziya kuva yashingwa na Yesu Kristo. Ikiganiro amateka ya Kiliziya, ugikurikira ku wa gatandatu. Kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza saa mbiri n'igice. Mwe mwese mukunda iki kiganiro tubahaye ikaze. Turacyari mu minsi 9 idutegurira kwizihiza umunsi mukuru wa Mutagatifu Yohani Maria Vianney, umurinzi n'umuvugizi w'abasaserdoti. Nk'uko mwabidusabye, ibiganiro twabateguriye bigiye kujya bigaruka ku buzima bwe. Mbahaye ikaze. Nk'ibisanzwe, iki ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Banase Manirakiza. Kuva ku itariki 19 Kamena umwaka wa 2009 kugeza ku itariki 11 Kamena umwaka wa 2010 ku isi hose twageze umwaka Papa Benedict wa 16 yeguriwe ubusaserdoti mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 150 Mutagatifu Yohani Maria Vianney umuvugizi w'abasaserdoti amaze yitabye Imana. Uyu mwaka watumye abakristo ku isi hose bazirikana ku isakaramentu ry'ubusaserdoti banasabira abasaserdoti ndetse n'abaseminari. Kuzirikana ku buzima bwa Mutagatifu Yohani Maria Vianney byafashije benshi kumenya isakaramentu ry'ubusaserdoti no kumva neza ubutumwa n'ubuzima bw'umusaserdoti barebera ku rugero rw'uyu mutagatifu. Muri iki kiganiro mwabyumvise ko tugiye kuganira byimbitse ku mateka ya Mutagatifu Yohani Maria Vianney, umuvugizi w'abasaserdoti. Nk'ibisanzwe njye wateguriye iki kiganiro ndetse nkakibagezaho ndi Manase Manirakiza. Mwese aho muri mugikurikiye, mbahaye ikaze. Cyacu cy'uyu munsi reka tugitangirire ku myaka 20 ya mbere y'ubuzima bwa Yohani Maria Vianney. Tuganire ku muryango wa bene Vianney, umuryango w'umukristo n'umuhinzi utarize. Yohani Maria Vianney yavutse ku babyeyi b'abakristo aribo Matayo Vianney ndetse na Maria Berise. Matayo Vianney yari yarahawe na se Pierre Vianney
umunani ungana na hegitari 12 yahingaga we n'umuryango we. Yaratuye Idaridiri mu misozi miremire yegereye umujyi wariyo. Yashakanye na Maria Berize ku itariki ya 11 Gashyantare mu mwaka w'1778 maze bashinga urugo rwa Gikirisitu. Imana yahaye umugisha umubano wabo maze babyara abana batandatu. Abo bana ni Catherine cyangwa se Gatarina waje gushaka akiri muto yitaba Imana nyuma gato y'ubukwe bwe, Jeanne Maria witabye Imana akiri mu kigero cy'imyaka 5, Francisco waje kuzungura ibyase, Jamari cyangwa se Yohani Maria waje kuba padiri mukuru wa Risi, ndetse na Margarita ari nawe mwana wenyine mu bana ba Viani wabaye higiye kirekire nyuma basaza be Yohani Maria Viani ndetse na Francisco wa kabiri ari we Bucura waje kuba umusirikare mu kigwi cya Yohani Maria Viani, maze kubera iyo mpamvu akava Idaridiri ahatongeye kugaruka. Yohani Maria Viani yavutse ku itariki ya 8 Gicurasi mwaka w'1786. Yahise abatizwa uwo munsi, maze se wabo na nyirasenge abari bo bamubyara muri batisimu. Icyemezo cy'abatisimu kigaragaza ko ababyeyi be b'abatisimu batari baraciye mu ishuri, ndetse birashoboka ko n'ababyeyi be bo ku mubiri baruko. Petero Viani, sekuru wa Yohani Maria Viani, yari umuhinzi w'umukristo mwiza. Yakiranaga ubwuzu ababaye bose bazaga bamugana, maze umugenzo mwiza w'urukundo rwa Gikirisitu awuragabe cyane cyane Matayo Viani, se wa Yohani Maria Viani. Mwaka w'1793 Yohani Maria Viani afite imyaka 7 gusa igihe impinduramatwara yo mwaka w'1789 yacaga ibintu mu Bufaransa, umujyi wa Lyon wivumbuye ku itegeko teka ry'ubuyobozi bwariho, maze imvururu z'impinduramatwara zihera ubwo zikwira mu mujyi wose. Mu gihe cy'amezi 2 ingabo zarwaniraga impinduramatwara zigaruriye uwo mujyi, maze umaze gufatwa uwitwa Koroti wa Heribua na Yozefu Fushe batsemba abaturage benshi bari bitabiriye iyo myivumbagatanyo. Nyuma y'ayo marorerwa y'impinduramatwara y'umwaka w'1789, abaturage benshi bo mu mujyi wa Lyon bokamwe n'ubukene. Nyamara urugori rwa bene Viani rwari rutahagiye kubera ko bose uko bavinda imwe bari bafatanyije kurucunga neza, bityo urugo rwabo rugo ntirwagira ibibazo by'ubukene n'inzara. Abasabirizi batabarika kimwe n'abandi bari barahunze cyangwa se barakuye mu byabo n'izo mvururu bavaga mu rugo bajya mu rundi basaba icyo kurya. Abo bashonji bakirwaga neza igihe bageze mu rugo kwa Viani. Yohani Maria Viani yakundaga gufasha ababyeyi be, mbese akabafata neza. Umwe mu nshuti ze arabivuga neza agira ati, ndibuka neza ko namubonye azanira inkwa bakene. Indogobe ye yayikoreraga atishingiye ko nawe iri buze kumutwara. Iyo se yamubwiraga ati shyiraho ingiga ebyiri byaramushimishaga, ariko akarushaho kunezerwa iyo yamubwiraga ati hekesha indogobe imitwaro uko ushoboye. Muri iki kiganiro noneho reka tugaruke ku ruhare nyina yagize mu butagatifu bw'umwana we. Ubutagatifu bwa Yohani Maria Viani bwagaragaye kuva kare mu bwana. Kuva Yohani Maria Viani avutse yarakunzwe cyane kuruta abandi bana. Akiri umwana muto nyina yashimishwaga no kumwereka ibintu bigaragaza ubukristo nk'umusaraba n'andi mashusho matagatifu yaratatse aho mu rugo rwabo. Igihe atangiye gukinisha utuboko, nyina yahise ayobora akaboko ke buhoro buhoro ku gahanga, mu gituza ndetse no ku ntugu, amutoza gukora ikimenyetso cy'umusaraba. Bidatinze umwana yahise abitoraho akamenyero, ku buryo umunsi umwe ageze ku kigero cy'amezi 15 nyina yaje kwibagirwa kumukoresha ikimenyetso cy'umusaraba mbere yo kumugaburira, maze umwana yanga kubumbura umunwa nyina yagira ngo agiye kumutamika, umwana agahakana akazunguza umutwe. Nyina yahise amenya icyo umwana we yifuza. Yabaye agitangira kumukoresha ikimenyetso cy'umusaraba, nuko umunwa we uhita wibumbura. Mu byerekeye ubukristo n'isengesho, Yohani Maria Viani yabaye umwana uciye akenge, ndetse akarusha bene nyina n'abashiki be kumvira nyina. Ngumwe mu migenzo myiza yamuranze kuva mu buto bwe. Umunsi umwe yujuje amezi 18, ubwo bose bari bateraniye hamwe kugira ngo bavuge isengesho rya nimugoroba, ubwe yarabegereye nawe arapfukama, birumvikana abitewe no kubigana, nuko kimwe nabo yifata neza abumbye utuganza twe. Ibyo byashimishije bitavugwa nyina wasengaga cyane, uburyo kuvugo mbere yo kuryama yamusezeragaho amwiyegamiza, akamubwira udukuru k'umwana Yesu kuri Bikira Maria, ku mumarayika we murinzi, ndetse no ku bandi. Nuko umwana agasinzirizwa n'uduhozo n'utugambo twiza twaturukaga mu kanwa ka nyina. Yohani Maria Viani ntiyavaga na rimwe iruhande rwa nyina. Na nyina kandi mu gukora imirimo ye yo mu rugo yigishaga agahungu ke
utugambo n'udusigo twiza bikwiranye n'ikigero kagezemo. Ni muri urwo rwego yamwigishije Dawuri mu ijuru ndetse na Ndakuramutsa Maria amwigisha iby'ibanza kwe kumenya ku mana ndetse no kuri roho. Yohani Maria Vianney nawe yakundaga kubaza kubera amatsiko y'abana. Muri utwo tubazo tw'amatsiko yabazaga yibandaga cyane ku mayobera y'umwana Yesu, cyane cyane ibyerekeye Noheli, ikirugu n'abashumba. Hari nubwo batindaga kuryama bakivuga utwo dukuru. Iyo Yohani Maria Vianney yabaga taramanye na nyina na mushiki we Gatarina, wasangaga arusha bene nyina gukunda isengesho. Umunsi umwe Yohani Maria Vianney yaje kurira cyane, yaratunze ishapure nziza yahoranaga kenshi mu ntoki. Hanyuma nyuma yaho mushiki we Margarita bari barahimbye gatoni yarutagaho amezi 18 arayiririra cyane ashaka kuyigiriye. Icyakurikiye ibyo nuko Yohani Maria Vianney na mushiki we bashyamiranye agasaku karabarenga, maze batangira kurwana. Yohani Maria Vianney yahise ashengurwa n'agahinda yiruka asanga nyina. Nuko nyina amubwira mu ijwi rituje ati, mwana wanjye, ishapure yawe yihe gatoni. Nibyo yimuhe kubera urukundo rw'Imana. Nuko ako kanya Yohani Maria Vianney ahita atanga ya shapure ariko ahigima. Kuva ubwo iyo shapure yongeye kuba iy'ukundi. Birumvikana ko umwana w'imyaka 4 byari ukwigomwa birenze. Mu kumuhoza amarira aho kumuhendahenda no kumubyinira, nyina yamuhaye ishusho ya Bikira Mariya ibaje mu giti. Uwo mwana yari yarakunze iyo shusho idasanzwe kuva kera akiri muto cyane. Yayitegerezaga kenshi ubutayikuraho ijisho aho yari imanitse mu gikoni. Guhera ubwo rero yagize amahirwe n'ibyishimo byinshi, kuko iyo shusho bahise bayimwegurira ibiye bwite. Nyuma y'imyaka 70 Yohana Zabihamya agira ati, yo, iyo shusho narayikunze, sinashoboraga gutandukana nayo, haba ku manywa cyangwa se nimugoroba, ndetse sinashoboraga gutora gato kitari iruhande rw'igitanda cyanjye. Bikira Mariya yantwaye umutima kuva kera, kuko namukunze mbere y'uko mumenye. Ubuhamya bwa Margarita mushiki wa Yohani Maria Vianney butubwira byinshi ku bwana bwa Yohani Maria Vianney. Iyo nzogera ya mbere y'indamutso ya marayika yavugaga, Yohani Maria Vianney yapfukamaga mbere y'abandi bose. Aho yabaga ari hose, haba imuhira, mu busitani cyangwa mu nzira, Yohani Maria Vianney yubahirizaga iyo saha akurikije urugero rwa nyina, agakora ikimenyetso cy'umusaraba akavuga Ndakuramutsa Maria igihe inzogera ikurikiyeho yabaga ivuze. Rimwe na rimwe umubonaga ahagaze mu nguni y'inzu, yashyize ku ntebe yashusho yakundaga Bikira Mariya kandi asengera imbere yayo atuje cyane. Abaturanyi bamubonye babwiraga ababyeyi be bati, muzikazi n'ibisingizo bya Bikira Mariya, uriya mwana wanyu akwiye kuba umupadiri cyangwa umufurere. Nyina we yihatiraga kumushishikariza kwitandukanya n'ikitwa icyaha cyose, akamubwira ati, Yohani mwana wanjye, bashiki bawe na bene so baramutse bahemukiye Imana byambabaza cyane. Ariko agahinda karushaho kunshengura umutima, ari wowe wadutswe no gukora icyaha. Mu by'ukuri Yohani Maria Vianney ntiyari umwana usanzwe, yari umwihariko w'ineza y'Imana. Umunsi umwe ari mu kigero cy'imyaka 4 yibese nyina agenda atabizi, yihisha mu mfuruka y'ikiraro aho nyina yamusanze nyuma y'igihe kinini amushaka apfukamye hagati y'amatungo abiri yiryamiye yuza. Naho Yohani we yaracigatiye yashusha ya Bikira Mariya mu biganza bye arimo gusenga ntacyo yikanga. Amubonye Mariya, Yohana aramuterura amuryamisha mu gituza cye amukoraho, dore ko kuba yari yamubuze byari byamushenguye umutima cyane. Nuko umwana amusaba imbabazi kandi amusezeranya ko kuvuko atazongera kumubura bene ubwo buryo. Igihe yari afite imyaka 4 gusa, Yohani Maria Vianney yakundaga kujya mu kiliziya. Yajyaga kenshi mu misa ya mu gitondo uko bisanzwe, ari kumwe na Gatarina mushiki we wari imfura mu rugo. Nyuma ya misa bamusobanuriraga imihango ya misa uko padiri yajya yikurikiranya, bituma yikunda cyane. Yakundaga kwitegereza uko padiri asoma misa, akabona ari mwiza cyane, akanyurwa n'imyambaro itatse yambaye, kandi n'amaso ntayakure ku mwana w'umuhereza wabaga yambaye umweru n'umutuku. Yifuzaga nawe guhereza mu misa, nyamara utuboko twe ntitwari gushobora guterura cya gitabo kinini cya misa. Nyuma yaho ubwo abantu bamushimagizaga ko yakunze isengesho kandi akegukira n'imihango y'igitambo cya misa kiri muto, yabasubizanyije ikiniga aturetse kuba ari ineza y'Imana, byose mbikesha mama, yari azi gushishoza. Burya imigenzo myiza y'umutima ukunda umwana yikura kuri nyina. Umuntu wagize amahirwe yo kugira umubyeyi mwiza mu bwana bwe ntashobora kumureba cyangwa kumwibuka ngo areke gusesa amarira.
Yohani Maria Vianney yavutse mu gihe cy'impinduramatwara y'Ubufaransa yatangiye mu mwaka w'1789 irangwa n'imidugararo n'imvururu zarushijeho gukasa umurego cyane cyane mu itumba ryo hagati y'umwaka w'1793 n'1794 igihe abantu benshi bapfaga buri munsi. Nyamara ibi byose ntacyo byahinduye kuri uyu mutagatifu. Daridire aho Yohani Maria Vianney yari atuye wari umudugudu muto ndetse uciriritse. Uwo mudugudu wagize amahirwe yo gukomeza kugira umutuzo mu gihe cy'imyuvumbagatanyo n'ubw'imitwe y'ingabo z'abaharaniraga Repubulika zawambukiranyaga kenshi. Mu mwaka w'1791 habaye itotezwa ry'Ubukristu ryagiye rirushaho gukaza umurego, biba ngombwa ko Padiri Yakobo Rey wari umaze imyaka 59 Daridire ari padiri mukuru ahagarika ubutumwa bwe na kiliziya irafungwa. Igihe rero nta muntu wari ukigera mu kiliziya, Yohani Maria yakomeje gusenga uko ashoboye. Kimwe n'abandi bana bo mu mudugudu, we n'abavandimwe be baragiraga amatungo, maze we kenshi na kenshi akabitarura kugira ngo asenge. Byongeye kandi iwabo ntibahobye kuvuga amasengesho ya mu gitondo na nimugoroba nk'uko bari babisangamo. By'umwihariko babifashijwemo na nyina Yohana Maria, abo muri urwo rugo biyambazaga cyane Bikira Mariya. Ibyo Yohani Maria Vianney ntigeze abyibagirwa. Ahabereye padiri mukuru wa Risi yakundaga kuvuga iyo yabaga aremerewe n'ibibazo ati, mu nzu ya data nari nishimye cyane. Iyo nacyuraga intama n'indogobe zanjye nabonaga umwanya wo gusenga Imana nyirubuntu, kuzirikana no kwita kuri roho yanjye. Mu gihe cy'akaruhuko nakoraga nk'ugiye kuruhuka no kuryama nk'abandi, noneho ngasenga Imana yanjye n'umutima wanjye wose. Cyari igihe cyiza kandi nanjye nahoraga nishimye. Mu mpeshyi y'umwaka w'1795 bisabwe n'abaturage b'umudugudu w'iwabo, kiliziya y'i Daridire yongeye gufungurwa. Wa mupadiri w'umusaza Yakobo Reyi wahoze ari padiri mukuru yongera gukorera kuri paruwasi bundi bushya. Ariko mwaka w'1797 uwo mupadiri arahira ko yanze ubwami bwari bwamaganywe n'inama nkuru y'ubuyobozi kandi papa ubwe atarabishyigikiye. Ibyo byatumye abakristu bicamo ibice. Abapadiri bari banze kwivanga mu bya politiki barahira bakazenguruka hose bumvisha abakristu ko padiri wabo yataye umurongo. Umuryango wa Vianney wahise nawo witandukanya n'uwo mupadiri, ahubwo ukajya wakira kenshi abapadiri bahigwaga kubera ko banze kurahira. Umwe muri abo bapadiri bihishahishaga niwe wahaye Yohani Maria Vianney penetensiya ya mbere, aho yari yikinze mu mfuruka z'ikiraro cy'iwabo. Ibyo biba Yohani Maria Vianney yari amaze kugira imyaka 11. Ababyeyi be bifuzaga ko yamenya gusoma no kwandika kandi ko yiteguraga guhabwa ukaristiya ya mbere, maze bakamwohereza kwa nyina wabo Margarita Beluze, umuvandimwe wa nyina wari warashakanye na François Humbert Iyekuri, umudugudu munini wari hafi y'iwabo nko mu birometero 6. Ibyo byashobotse ahagana mu kwezi kwa Gicurasi umwaka w'1798. Aho Iyekuri hari abakobwa babiri, Kombe ndetse na Deviye, bahoze ari abihaye Imana. Nyuma baza guhungira Iyekuri aho bigishaga abana iyobokamana ariko rwihishwa. Bigishaga abo bana kandi gusoma no kwandika. Mu by'ukuri Yohani Maria Vianney yari afite imyaka 12, nyamara nawe ntiyari azi gusoma no kwandika. Nta n'igifaransa yari azi kuko iwabo bavugaga ururimi rwakoreshwaga muri ako karere. Yohani Maria Vianney nawe rero yagiye gukurikira inyigisho z'abo bakobwa ari kumwe n'abandi bana 15. Hagati y'umwaka w'1798 n'1799 Yohani Maria Vianney ari mu kigero cy'imyaka 13 na 14 abatotezaga kiliziya bongeye gukaza umurego, maze ubugome n'ubwicanyi byongera guhabwa intebe. Nyamara ariko muri icyo gihe haduka umupadiri w'intwari Padiri Golobos yogeza ivanjiri mu gihugu hose atitaye ku ngaruka zamugwirira zirimo n'urupfu. Niwe mu mpeshyi y'umwaka w'1799 wongeye gusoma misa ndetse yakira itsinda ry'abana 16 barimo Yohani Maria Vianney bahabwa ukaristiya ya mbere. Icyo gihe Yohani Maria Vianney yari afite imyaka 13. Uwo muhango wabaye rwihishwa ku buryo buciriritse, wabereye mu cyumba cy'umukristu w'Iyekuri, aho bari bagerageje guhisha bashyira imbere y'idirishya imiba minini y'ubwatsi bw'amatungo ku buryo n'uwaba hanyuze adashobora gukeka ibibera imbere mu nzu. Yohani Maria Vianney yanejejwe cyane n'ibi birori, nubwo bajyaga kugira ingaruka mbi bituma ahubwo ukwizera n'ubukristu bye bihama. Urugero rwa Padiri Gorobozi, ubudahemuka n'ubutwari bye byatangaje cyane Yohani Maria Vianney bimutera akanyabugabo. Nyuma yaho uwa mbere mu banditse ubuzima bwa Padiri Yohani Maria Vianney ariwe Padiri Monin yabigaragaje agira ati, namwumvise avuga ko
igitekerezo cyo kuba padiri cyamujemo ubwo nyine yarahuye n'uwo mupadiri w'umuhamya w'ukwemera kutajegajega. Nyuma yaho Yohani Maria Vianney yasubiye i Daridiri agafasha ababyeyi be imirimo y'ubuhinzi. Icyo gihe yahariye Gatoni na Francisco umurimo wo kuragira amatungo ubwafatanya na se kwita ku mirimo y'ubuhinzi. Nyamara igihe yabaga ari wenyine mu mirima yafataga umwanya wo gusenga akaririmba mu ijwi riranguruye indirimbo z'Imana. Ikigaragara nuko ibyo kwiga atarakibibonera igihe, yashakaga kwigana umuhate ibijyanye n'iyobokamana. Nyamara usibye ku cyumweru n'utunatadukiye yabonaga ku mugoroba, nta wundi mwanya yabonaga wo kwihugura. Umuhamagara wa Yohani Maria Vianney wigaragaje ahagana ku myaka 20 nyuma yo kurahira mu mwaka w'1797. Padiri Reyi yongeye guhunga paruwasi ya Daridere ahura n'indwara zikomeye zamuteye ubumuga. Nyamara mu mwaka w'1783 uyu mupadiri w'umusaza wahoraga yiteguye gukurikiza amabwiriza y'abarepublika yashyigikiye amasezerano yabaye hagati ya Papa na Bonaparte. Nuko hakurikijwe icyemezo cya arkiepiskopi mushya wa Rio, Kardinali Feshi nyirarume waje ku umwami w'abami, yongera ababyemewe n'amategeko padiri mukuru wa Daridere. Ubwo umuryango wa Vianney wongera kuboneza inzira hijya kuri kiliziya ya paruwasi na Yohani Maria Vianney wari ufite imyaka 17 ahera ubwo yitabira kenshi amasengesho. Gusa padiri Reyi ntiyongeye kuyobora paruwasi ya Daridere igihe kinini, kuko mu mezi make yakurikiyeho yeguye ku murimo we maze agiriyo kubera uburwayi. Ku itariki ya 7 Nyakanga, padiri Jacques Tournier yasimbuye by'agateganyo padiri Reyi wari ukuze kandi arwaye. Maze mu mwaka w'1783 ubuyobozi bwa diyoseze ya Rio bushyiraho undi mupadiri mukuru wa Ekuri ariwe Charles Barey. Ku buryo butandukanye n'umunyantege nke yasimbuye, padiri Barey yakomeje kuba indahemuka kuri kiliziya, ntiyatinya no kunyura mu magorwa akomeye kugira ngo yuzuze ubutumwa bwe mu ibanga. Ubuzima bwe bwa roho bwabaye urugero rwiza kuri Yohani Maria Vianney wari umaze kuba umusore. Uwo mupadiri w'umunyabwenge kandi ukunda umurimo yitangiye atizigamye kwigisha abana kavukire biyo paruwasi. Kuva mu ntangiriro y'impinduramatwara, komini ntiyari ikigira umurezi. Niyo mpamvu rero afashijwe n'ubuyobozi, padiri Barey yafunguye ishuri ritakiriye abana bato gusa, ahubwo n'abakuze barimo Yohani Maria Vianney. Yohani Maria Vianney yakurikiranye izo nyigisho mu gihe cy'amatumba 2 cyangwa se 3 akurikiranye atarenza amezi 4 buri mwaka, kuko ubundi yakoraga mu mirima yabo akajya kwiga gusoma, kwandika no kubara ndetse n'igifaransa ari uko abonye umwanya. Nuko yabaye inshuti na padiri Barey, maze muri we icyifuzo cyo kuba padiri kigenda kimuzamo buhoro buhoro. Yaje kubiganiriza se, urebye biturutse ku nama yagiriwe na padiri mukuru we. Ise ariwe Matayo Vianney akibyumva yarwanyije bikomeye icyo gitekerezo, kuko urwurirwe rwari rukeneye amaboko ya gisore. Nyamara nyina na nyina wabo Margarita Humberti w'Iyekuri bari bashyigikiye Yohani Maria Vianney bafatanyije na muramu we Jacques Merini, umugabo wa Gatarina mushiki we mukuru. Gatarina uyu yitabye Imana mu mwaka w'1805 amaze imyaka 4 ashyingiwe. Yohani Maria Vianney yaramukundaga cyane, bituma afasha muramu we amufata mu mugongo muri ibyo byago, maze barakundana ku buryo uyu nawe yakomeje kumuba hafi no kumushyigikira mu mugambi wo kwiha Imana. Kwa Matayo Vianney atarahise yakira neza icyifuzo cy'umuhungu we cyo kwiha Imana, byashoboraga guca intege Yohani Maria Vianney. Nyamara muri icyo gihe uyu musore washakaga byanze bikunze kwiha Imana ntiyacitse intege, ahubwo yakomeje umugambi we. Noneho bigeraho na se areka kubimubuza. Margarita abivuga agira ati, igihe data abonye ko musaza wanjye adatezuka ku mugambi we yarabimwemereye, nuko kugira ngo amafaranga y'ishuri agabanuke amwohereza kwiga kwa Barey wari padiri mukuru w'Iyekuri. Ni Yakobo Merini wumvaga neza kandi agakunda muramu we Yohani Maria Vianney watumye uwo mugambi ufatwa. Nyuma y'uko Matayo Vianney avuye kwizima, icyari gisigaye kwari ukujya kureba padiri mukuru no kumusaba kumwakira mu bitegura kuzaba sacerdote. Ibyo ntibyatinze kuba, kuko Yohani Maria Vianney yasabye nyina Maria Vianney na nyina wabo Margarita Humberti kumuherekeza, bajyana kureba padiri Barey. Ubwo yahingutse imbere ya padiri mukuru Barey, Yohani Maria Vianney yari umusore ufite imyaka 19 unanutse cyane, witonda kandi utuje.
nyuma yo kumwitegereza cyane no kumusoma mu bukristo, Padiri Bareyi abwira ababyeyi be ati uyu wenda mwemeye. Abwira Yohane Maria Vianney ati humura nshuti yanjye, niba ngombwa nzakwitangira. Nibwo rero umwaka w'1886 Yohane Maria Vianney yasise umuryango we na Daridiri ajya kuba iyekure kwa nyina wabo Margarita Humberti kugira ngo atangire amasomo y'abashaka kwiha Imana. Yari afite imyaka 20, yari azi gusoma ariko kwandika byo byari kuri burembe, kandi yavugaga igifaransa akoresheje gusa amagambo make n'ikiboneza mvugo bidahagije. Nubwo byari ngombwa kanonosora ubumenyi bwe mu rurimi rw'igifaransa, yagombaga kwiga n'ikilatini, ururimi rwakoreshwaga cyane icyo gihe atari mu guhimbaza liturujiya gusa, ahubwo no masengesho yose na teolojiya yigwaga. Ntiwagombaga kuzaba padiri. Padiri Karoli Bareyi yabaye padiri mukuru wa Ekuri afite imyaka 52. Yari umupadiri uzi ubwenge, ufite ishyaka kandi uzi kwigomwa. Yari yarabaye imyaka myinshi umuyobozi w'abanovisi mu muryango yarimo, mbere yuko usenywa by'agahato w'abashanuwani bahoraho ba Mutagatifu Agustini, kandi yari yaragaragaje ubushobozi bwo kuyobora no guhitamo abakandida nyabo kandi biteguye kwiyegurira Imana mu buzima bwabo bwose. Kimwe na beshe mu bihaye Imana bo muri uwo muryango wa Mutagatifu Agustini, yari yaratoye mu nyigisho z'uwitwa Jansenius kugira umurongo ufatika wo gukurikiza imico myiza n'amabwiriza akakaye ajyanye no kubahiriza isengesho na penitensi. Ubwo rero Yohane Maria Vianney yavuye i Daridiri akajya kuba i Ekuri mu mwaka w'1886, yasanze undi musore Matias Rorasi bakorana urugendo. Kuko Padiri Bareyi yari yaremeye kwakiriwe uwo musore w'imyaka 15 wiriyo, maze yemeza kumwigisha ibyo yaburaga ngo ashobore kwinjira mu iseminari. Se wa Matias yari yarishwe, kandi mu gihe cy'imvururu Bareyi yagiye ahungira kenshi kwa nyina wa Matias akamuhisha, bityo rero ntiyashoboraga kumusubiza inyuma. Muri icyo gihe byari bisanzwe kumupadiri uyobora paruwasi yakira abasore babishaka akabatoza kwitegura kuba abasaserdoti, ariko kubera ko padiri mukuru yari afite akazi kenshi kuri paruwasi ntibyari bimworoheye kwakira undi munyeshuri wa kabiri. Matiasi uwo yari umwana w'umujyi, umusore w'ibigango kandi usa ubwenge, ku buryo kwiga kuri we byari byoroshye ari nk'umukino. Nyuma yaje kuba umwarimu wa Minuje aba ndetse n'umuyobozi wa seminari n'umwepiskopi. Naho Yohane Maria we yari yaravukiye mu cyaro asa nk'ukuze kuko yari afite imyaka 20 kandi asa nkaho ari nta kenge afite. Mu myaka 3 yose yamaze yiga kwa Padiri Bareyi, Yohane Maria yibanze cyane cyane ku gifaransa n'ikilatini, nyamara akomeza kuba umunyeshuri w'umuswa. Yari afite ubwenge buciriritse, yigaga buhoro buhoro ariko ntabifate, ariko yari azi gushyira mu gaciro. Byabagaho ko ubwe yiheba agacika intege, nyamara Padiri Bareyi yabaga ari hafi ye akamufasha akamukomeza mu mugambi we, maze akamugarurira icyizere cyo gusubira ku murimo we wo kwiga. Kubera ko uwo mupadiri yari yarabaye umukuru w'abanovisi, yahise abona ko Yohana atari intyoza mu myigire ye, ariko atangazwa n'imigenzo myiza ya gikirisitu yari yuje umutima w'uwo munyeshuri we. Yohane Maria yakundaga kandi akanyurwa n'isengesho, akihatira gushyira mu bikorwa inyigisho z'ivanjiri kandi akagira inyota y'ubutagatifu, mbese ukamubonamo guharanira ubutungane birenze urugero. Bidatinze Padiri Bareyi yamubonyemo umuntu wacengewe n'iby'Imana koko, maze ntiyashidikanya na gato ko umunyeshuri we yazaho umusaserdoti, ndetse umusaserdoti w'intangarugero. Nubwo bwose Yohane Maria Vianney yakoreshaga imbaraga ze zose ngo atsinde, imyigire ye yakomeje kumugora cyane. Yashyiraga ingufu mu kwiga kwe, agasenga Imana ngo imufashe, agasiba kurya, nyamara bikanga bikaba iby'ubusa. Ikilatini cyari cyaramunaniye n'igifaransa bikabuko, kandi nta mugayo buryo umunyeshuri akiri umutangizi abasabwa gufata mu mutwe. Nyamara umutwe wa Yohane Maria Vianney wo ntiwari ubishoboye. Yageragezaga gufata mu mutwe ibyo yize, ariko agahita abyibagirwa mu kanya gato, ugasanga ahubwo abanyeshuri bagenzi be bo bari bakiri bato bafite umutwe ufata nka gasuku bari kumwisekera igihe hari indimi yabuze icyo avuga. Ibyo byaramubabazaga cyane ku buryo ataryamaga, akarara acanye agatara yunamye mu gitabo yiga kandi asenga ashishikaye, asaba Roho Mutagatifu ngo ashyire mu mutwe we byibuze amagambo make. Nyamara bwacya agasanga aya magambo yose yafashe yagarutse nta na rimwe akibuka. Umunsi umwe Yohane Maria Vianney yasabye Matias Rorasi mugenzi we biganaga kumusobanurira ibyo bize, undi abikorana umutima mwiza. Ibyago rero nuko arari guta inyuma yahuye. Rorasi uyu yari umwana ugira amahane w'imyaka 12, maze kera kabaye ntiyihanganira kari guta igihe
aramusobanurira nyamara tumva ararakara amukubita urushyi rw'izi imbere y'abandi bana. Ubwo nyagukubitwa we nta kindi yakoze ahubwo yazenza amarira mu maso ababazwa n'ubuswa bwe, niko gupfukama imbere ya wa mwana w'imyaka 12 wari umaze kumukubita amusaba imbabazi yicishije bugufi cyane. Ako kanya uwo mwana Rorasi nawe yahise agwa mu kantu yicuza impamvu akoze ibyo, maze agwa mu ntoki za Yohani Maria Vianney wari ugipfukamye imbere ye arira cyane. Kuva ubwo babaye inshuti magara. Matiyasi ntigeze yibagirwa na rimwe ibi byamubayeho. Yohani Maria Vianney yakomeje gutwaza kigabo ariyakira kandi yihanganira umutwe we, ariko burya ngo urugiye kera ruhinyuza intwari. Byageze aho arabihirwa yumva rwose ariyanze, atekereza kureka ishuri n'umugambi we wo kwiga Imana. Ngo rero yegereye Padiri Barey maze amubwira ababaye ati nshaka kwisubirira iwacu, ariko aho kumuca intege Padiri Barey amutera ingabo mu bitugu aramukomeza nubwo inzira yari ikiri ndende. Nyuma yaho rero Yohani Maria Vianney yiyemeje kujya Iruveski gukora urugendo rutagatifu akajya gusengera kumva ya mutagatifu Regis, abantu bari bakunze kuvuga ko umwiyambaje amuronkera ku mana ingabire zitagira ingano. Yohani Maria we yaragiye kumutakambira ngo amuronkere ku mana ingabire y'ubwenge kugira ngo ashobore gusobanukirwa neza nibyo bamwigisha, ariko by'umwihariko ururimi rw'ikilatini, kugira ngo aha agaciro urwo rugendo rwe. Yashyize umuhigo wa kilometeri 100 ziri hagati ya Ekuri na Ruveski, ahiga kazazikora n'amaguru, byongeye kandi katazitwaza impamba ahubwo kazagenda asabiriza ibyo kurya mu nzira. Urwo rugendo yarurangije rwamuzonze cyane kandi n'inzara yenda kumunogonora, maze biba ngombwa ko asaba umwe mu basaserdoti bari aho kamucira uwo muhigo kugira ngo abone ubusubiri wabo. Nyuma yaho yaravuze ati gusabiriza nabikoze rimwe gusa mu buzima bwanjye, ariko ntibyampiriye. Ni nabwo namenye ko gutanga biruta kure gusaba. Nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, ikiganiro cyacu cy'uyu munsi na hatu gisoreje. Mwumvise ko muri iki kiganiro ndetse no mu biganiro byacu biri imbere tujye kuzakomeza tuganira kuri mutagatifu Yohani Maria Vianney, umuvugizi ndetse n'umurinzi w'abasaserdoti. Tuzakomeza kwabwira byimbitse ibijyanye n'amateka ye. Ubutaha tuzakomereza ikiganiro cyacu ku buryo yahawe isakaramentu ryo gukomezwa, uburyo yinjiye mu gisirikari ndetse n'uburyo yagitorotse, ndetse noneho tubaganirize ku nzira igana ubusaserdoti kuva mwaka 1811 kugeza mu mwaka 1815. Mu gutegura iki kiganiro nifashishije igitabo cyitwa Mutagatifu Yohani Maria Vianney, Padiri Mukuru wa Risi. Turashimira cyane Padiri Jean-Claude Twizeye Umukiza ndetse na mugenzi we Diogene Tumuhaye Impundu. Iki kiganiro cyitwa Amateka ya Kiliziya, gitambuka buri wa gatandatu saa mbiri za mu gitondo. Mwagiteguriwe kandi mukigezwaho nanjye Manase Manirakiza. Mukomeze mugubwe neza munogerwa n'ibindi biganiro bya Radio Maria Rwanda bikurikiyeho. Naho ubutaha Amateka ya Kiliziya, Amateka ya Kiliziya.